w'igihe kitari kigufi imyitozo twari tuyikeneye turi abafana benshi nkanjye uko mbona uko ntaya kazi bose ndamubeje navuga nti hari ahantu ngiye gatoya ndaje kuko nari namaze kumenya ko imyitozo igiye kubera hano nk'umukunzi wa Pele rero nari nyitegeranyije amatsiko menshi cyane kuko ikintu cyabereye hano ni kibiri mu bintu twari dukegereje cyane nk'abafana ba Pele cyangwa abakunzi ba Pele muri rusange kuba twongeye kugaruka nko muri cya gihe cyaho twahozemo nk'abakunzi ba Pele cyo kuba dukinisha abakinnyi wenda batari abanyarwanda muri rusange icyo navuga ngo twabyishimiye ni imyitozo twari dutegeranyije amatsiko menshi cyane kandi batunejeje cyane icyo nanasaba nurasaba yuko imyitozo nk'ingi yagihoraho tukongera tukaba hafi ya ekipa tukongera kwereka urukundo rwacu nk'uko twahoranye kera uko kera nyine igikinisha abakinnyi b'impande zose nicyo muri rusange nagutangariza nk'umunyamakuru gusa twishimye pe birenze ukwemera nubwo atari imyitozo wenda yari ikaze cyangwa se n'amatakitiki n'ibiki abakinnyi bake mu gihe gitoya bashe kureba wabonye intego mufite zo kugera mu matsinda gukomeza gutwara ibikombe byinshi byo mu Rwanda n'abakinnyi b'ubwabo wabonye ute cyangwa se ubutashye uromaritse uvuga ati uyu mukinnyi ni muzima mu gihe gitoya mubonye okay murakoze ntago navuga ngo wenda aka kanya ibyo tubonye ahangaha wenda biraduha icyizezana ku ijana yuko wenda dufite ikipe ishobora kuba yagera mu matsinda muri rusange reka ndeke kuba nk'umufana cyane wenda mbe nk'umusiporutifu muri rusange ntago iyi politiki ihindutse aka kanya twahita tuvuga ngo ikipe reka tuyisabe ibintu biremereye cyane ahubwo ni process buhoro buhoro nkurikije abakinnyi mbonye bakeya namanshije kumenya nzi ko ndabona ko gahoro gahoro dushobora kuzagira ikipe nziza kandi ishobora kuzatugeza kure bishobora kudakunda uyu mwaka pe ariko umwaka utaha cyangwa uwa gatatu ndabona ko tugumanye ikipe n'abatoza bacu kuno nagiye numva bashobora kuba ari abatoza bafite ubunararibonye bashobora kuba bamenyereye ibintu by'amarushanwa wenda mpuzamahanga mfite icyizere ko ikipe ishobora kuzasubira kuri rwa rwego yahoranye tukaba twagera kure hashoboka harenze n'amatsinda kuko nta peri njye uko mbyumva nta nubwo amatsinda ntabwo kuba yanarenga amatsinda birashoboka cyane gusa ibintu byose ni gahoro gahoro mfite icyizere yuko ipolitiki bongeye gusubiramo nigumaho dushobora kuzongera tukagira ekipe twahoranye kandi iryana ifite n'igitinyiro kuko Apeli njye nkanjye nk'umukunzi wa Apeli ntabwo irenze kuba ari ikipe hano mu Rwanda yakagombye kuba ari ikipe y'igitinyiro irenze kuba hano mu Rwanda ikaba ari ikipe itinyitse muri Afurika yewe no ku rundi birenze no kuba Afurika kuko Apeli ni ikipe ifite ubushobozi ifite yakora ibintu birenze ibyo ikora ubu ngubu cyangwa birenze ku rwego rwa hano mu Rwanda rero mfite icyizere yuko iyi politiki nikomeza ikagumaho buhoro buhoro dushobora kuzongera tukagira ikipe y'igitinyiro kandi igaragaza ubushake n'ubushobozi ku ruhando mpuzamahanga ikipe y'umwaka ushize yarakoze pe yakoze ibishoboka byose yatanze ibyo ishoboye nubwo twageze ku gikombe cyo gutwara shampiyona ntabwo abenshi byadushimishije bitewe n'uko tutabonaga abigisha abana b'abanyarwanda bacu ikindi cya kabiri bigaragara yuko mu Rwanda abarubitire bo mu Rwanda yenda na hakazamo amarangamutima utamenya uko ateye bigatuma abana basubira hasi kandi umunyarwanda burya iyo umuciye intege ku ishyaka yari afite asubira hasi ariko kuba Apeli ifashe icyemezo abayobozi bacu bakaba bafashe icyemezo cyo kuba bati reka tubazanire abantu batera inkunga bafite ububasha bafite kuba bageraho mushaka reka tubazane ni icyifuzo cyiza cyane cyashimishije buri munyarwanda uwo ari we wese nta nubwo ari umukunzi wa siporo gusa ni umunyarwanda uwo ari wese ubu noneho Apeli ahigeze igiye kugera ku rwego ureke bya Minero Sport yavuga ngo nitwe twazanye twagiye mu matsinda turashaka kugera kuri finali wenda tuzatsindwa ariko twageze cyo twageze kuri finali abakinnyi mbonye bafite umukinnyi wa mbere ushimishije bwa mbere ni nomero 9 n'umuzamu umuzamu bavanye hanze ikindi cya kabiri abakinnyi bose mbonye uko bameze bari muri icyo bita motive bafite imbaraga urumva biragaragara ko byanze bikunze Apeli ifite ibyo kurya ifite ibyo kunywa ariko bitari bisindisha niba barinda icyo niba barinda icyo abanyarwanda cyabananiye tuzabishyiraho icya gatatu nagira ngo mbahe message
buko tugize amahirwe yo kuba Musanze taramanutse Musanze ihinga ibirayi mukura ikura byose mukuri za Musanze zabihinga mukuri bikure kiyovi bishyira ku meza Rio Sport ibyarure aperezi byitware twa Muteteri Diane aba ndu muhanzi w'ikipe ya APR 2007-2006 murangibuka nkaba namanutse mvuye mu gihugu cy'Ikampala aho nari maze imyaka igera hafi 20 naje gushyigikira ikipe yanjye naje ku bwa APR ikipe ya APR ni ikipe yanjye ni ikipe niyumvamo mu maraso aho ndi nubwo mwari mu maze imyaka mutanyumva mbona ku banyamakuru bambaririza ariko nahangaga mfite ibihangano bishyashya nzanye ya nayitekerezaga ubwo rero giye kirageze ndamanuka noneho yazanya abanyamahanga numva APR ni ikipe ikwiye gushyigikirwa ikongera imbaraga imyaka ibaye myinshi cyane ntareba ikipe yanjye ya APR ariko nyifite ku mutima buri munsi ku wundi nicara mpanga ariko uyu munsi wa none navuze nti ngomba kumanuka ngomba kuza gushyigikira kuko iyi match ibyo ari byose muri ibi bihe urabibona no kumyitoza ukuntu byagenze abantu baje byonyine ngira ngo simbizi n'ukuntu match izagenda abantu bari benshi cyane ndetse n'abatayifana ubwabo baje kuko APR imbaraga nyibonana imbaraga ifite ubu ngubu ntago zisanzwe nari narabivuze kuzatwara iki gikombe none uragitwaye APR dukunda dufite umutozi yo muvuze bashyubwoba uwo niwe rudasumbwa mu gutwara ibikombe Apere kipe yanjye apere timu nkunda iyo ngutekereje nambara umweru n'umukara Thank you.